Umujyi mukuru wa Togo. Togo? Cyangwa se njye nari nanajyayo, ntabwo njye nari najyayo muri Togo. Ariko ni rwose. Nibyo, umugwa mukuru wa Kongo Brazzaville. Woheruka mu ishuri sha? Bose. Woheruka mu ishuri. Yewe go ntabwo. Niko. Imana yanjye ni ukunywa ibindi. Umva imwe wiyumvamo. Umwe niyumvamo. Cyane yafuze. Mfite umupira, ninkugura akora ibintu ntashobora. Umva muhire, muhire kandi ntukibagirwe. Ushaka akarere cyangwa umupira? Uwo umpa wese. Zana byombi, ibikoresho. Hari harya ngo ni Harerimana. Harerimana Alexis. Harerimana Alexis. Hano dufite umupira wa Karere n'uw'inzungu. Uratwerekera kubuhereje. Rero wa Karere. Okay, Karere nibyo byiza rero yaho twemeza. Mwese. Uracyashakisha. Okay, na ngaho. Nibyo. Ahubwo Ariko Imana ibuze. Imana mwayibonye. Nta muntu wese reka ashaka impano y'umuntu wese agira impano. Ntabwo ari mu kera amanota 200 n'igihumbi. 200. 200. Ngaho. Ndateresha, ndateresha, urampa 1000. Nta kibazo, nutabikora urakima. Oya. Ndatera 200. Ku kirenge. None Tonde. ayo ni 200. None se barara nayibonye? Banze nyirebe nanjye kuyumva. 13. Ubwa mbere bakora 20 n'andi, ubu ukora 13. 21. Reka gasubire muri Undi. Ntabwo nongera kugaruka, ntabwo nongera kugaruka. Ugiye gukora angahe? 100. 100. Nanjye 100 ndetse. 14. Uretse uyu ntabwo yari yagerageza. Wagize ubwoba. Wowe ugiye kudukorera angahe? Yenge kuhakubita. Wimenera amateka, wimenera amataci ahubwo. N'ubundi ntabwo yabusigaye. Kwinyicira taci. Reba abadata. Ah, ni byose ariko. Ni byose ariko. None 100, 100 ugiye kuyakubita, nuyakubita uregukana 1000. Uyu byamunaniye. Oya, ndasubira. Twagiye. 1000 kiraguruka. Rimwe, kabiri, gatatu, karindwi. Mbona aya mafaranga yabo atuna. None se? Ambwira nsubiremo. Okay, subiramo. Baba bavuze 200, tugeze ku 100, igiciro cyagabanyutse. Twagiye. Ntuzi hip hop kuko. None se? Akanjye nkwereke. Ribuyu kutadusekeje. Ibi wabuze impano. Impano ye yakonje. Oya, ntabwo 100 se kurya inyama. Aho ikirango. Inyama ingana gute se? Inyama nzazizana, ibiro bingahe? Ibiro 5 birya umwe. Umva 5 wabirya. Oya, nazane ikindi, nazane ikindi. Wabirya. Impande yo kunywa ngurira inzoga nzinywe nzima. Oya. Zica abantu. Oya, hagaze ubusa. Okay. Igihugu kiri mu majyepfo y'u Rwanda. Cyo majyepfo y'u Rwanda. Burundi. Igihugu kiri iburengerazuba bw'u Rwanda. Iburengerazuba. Iburasirazuba. Uburengerazuba ni Kongo. Ni iburengerazuba uvuze? Nibyo ni muri Kongo. None umugwa wa Togo witwa ngo iki? Umujyi mukuru wa Togo. Togo. Cyangwa se njye ntanajyayo. Ntabwo njye najyayo muri Togo. Ariko ni Lagos. Naho umugwa mukuru wa Uganda. Kampala. Iyo icyo kikunanira byari kuba akira. Si. Weho nawe tukugereho. Ribuye. Niwe Ribuye? Ribuyu. Witwa nde? Mahoro Elize. Mahoro Elize. Bakaba bakwita Ribuye izina ry'akazi. Izina ry'akazi ni Ribuye. Nko mu buzima nuhe munsi wakoze ikintu ukumva kikunejeje kandi icyo kintu cyari igiki? Kurya inyama. Nibyo? Yari inyama, niba ari ukurya inyama yari iyihe nyama? Akabenzi. Akabenzi nyine. Yari uwuhe mukato ku kabenzi nyine? Yari itako. Itako. Yes. Okay, umugwa mukuru wa Kameruni. Kameruni. Urabikoze. Umugwa mukuru wa Centrafrique. Hafi ahangaha. Hafi ahangaha. Nawe aho yajyana rwose. Umugwa mukuru wa ya Kongo yindi. Kongo. Umugwa mukuru wa Kongo Brazzaville. Nibyo? Umugwa mukuru wa Kongo Brazzaville. Woheruka mu ishuri sha. Bose. Woheruka mu ishuri. Yewe gwe mwenge. Niko. Imana yanjye ni ukunywa ibindi. Umva, umugwa mukuru wa Kongo Brazzaville. Nge uri kubaza? Yego. Oya, ndashaka kunywa. Si Monrovia. Monrovia. Nibyo? Urabyemeye? Naye niko nkeka. Kandi naguhaye igisubizo. Naguhaye igisubizo. Ni Kinshasa. Igisubizo kiri mu byo nakubwiye. Kinshasa. Nzi ko ari Kinshasa. Ni Brazzaville. Kongo Brazzaville, umujyi waho ni Brazzaville. Ni Brazzaville. Okay. Umva. Kamwe. Nge mfite impano yo kunywa. Kunywa. Icyaka. Ngaho tubwira ikintu cyerekeye icyaka. Ni igiki cyiza wavuga ku cyaka? Cyiza ku cyaka kiguha umugore. Icyaka kiguha umugore. Icyo nzi ku cyaka njyewe. Tubwire. Ni uko utakwizigama ufite icyaka. Ntiwakwizigama ufite icyaka. Ese wakwizigama uti inyota igiye kugutsinda mu nzu. Ibyo ni ibyo ndabyemeye. Kirazira. Weho. Icyo nzi n'akantu ukomeye. Wewe wavuze ngo umva wavuze dusobanurire ukuntu. Nawe rwose kirakwica. Si wowe ngo bwanwa. Ubwo ni ukuvuga ngo ni inyota. Ni ukuvuga ngo icyaka ubwanwa buba bukeneye kugira ngo ubwuhire. Kugira ngo bumere gutyo ni ukuba wabushyizemo akarikeri cyangwa akantu k'ubwenge k'akabyeri. Ariko se reka tubaze nanjye nta bwanwa mfite kuko ubwanwa butera icyaka. Ngaho nagusobanurira. Yego. Gute? Ubwanwa butera icyaka. Reba nk'urugero njye nciriye hasi kuko ntacyo nanywe. We cira hasi ureke utabona amacana. Kubera inyota. Kubera inyota. Reka mubwire rero. Buriya ni ukuvanga icyaka umuntu arakivukana. Warabizi? Wewe ntabwo wigeze ukivuka. Ubu ni umwana uri mu nda azakivuka. Ni gakondo. Ni gakondo. Icyaka ni gakondo. Iyo ufite icyaka ni gakondo nibyo. Nko kuvumba ubundi z'abantu ba kera bavumbaga bakunje ingata bakajya kuvumba. Kuvumba ni n'umuco. Buriya n'umukobwa niwe utajyanye icyo kunywa. Nibiba niwe wajyana amafaranga aruta. Turabyemeye, reka. Inyota ni ngombwa. Mwakoze, kapita. N'umupasiteri iyo ari kubwiriza akeneye akantu ko kunywa kandi akarohayo. Ese buriya ntuzi iki abapasiteri baba bari kunywa? Ni nk'ibyo baha Abapasiteri ababakurikira. banywa byeri bihishe. Abapasiteri buriya baratwiba. Ntabwo yarusha padiri uvuga ngo munyweho mwese, muryeho mwese, yagize akakirenguza umwe. Padiri. Umva.